Mu karere ka Gatsibo, umurenge wa Rugarama, hatangijwe gahunda ya masenge mba hafi ku bufatanye na Learn Work Develop muri porogaramu ya Make Way hamwe na FAWE ndetse na NUDO. Iyi gahunda ije muri uyu murenge ikaba ikorera mu midugudu 54 igize umurenge wa Rugarama, ikaba igamije kugabanya inda z'imburagihe zugarije abana b'abangavu batuye muri uyu murenge. Si ibi gusa ariko kuko masenge ntiyigeze yibagirwa uruhurirane rw'ibibazo urubyiruko ruhura nabyo, harimo abana bafite ubumuga butandukanye, abanduye agakoko gatera sida, imfubyi zirera, abana bakorewe ihohoterwa ritandukanye n'ibindi. Ibi bibazo byose biganirwaho muri gahunda y'urubohokero, aho buri mudugudu ugira umunsi wawo wo guterana, hanyuma abahuriye mu rubohokero bose bakavuga ibibazo bagiye bahura nabyo, ni uburyo bwo kuruhura imitima yabo ndetse no kuvuga ibibazo byabo kugira ngo bishakirwe ibisubizo. Muri uru rubohokero kandi ba mukuru w'abakobwa basangiza abandi bakobwa ibibazo bagiye banyuramo kugira ngo aba bandi bumve bakomeye ndetse bashire ubwoba bavuge ibibarimo ndetse ntibumve ko ari bo bonyine byabayeho, bityo bigatuma badasubira inyuma ngo bacike intege. Twaganiriye na masenge Mukamuyango Elina atubwira uko yiteguye gufasha aba bana. Umusanzu ni mwinshi cyane, ni ukujya mu ngo cyane cyane tugashishikariza nk'ubu anatorewe masenge mu mudugudu, nkwiye kuganira n'ababyeyi babo cyane cyane kenshi, ndetse n'ubwo tuvuga kuzana abakobwa, ariko ababyeyi nibo bakwiye kuganirizwa cyane kenshi, bigatuma kuko abakobwa kenshi baravuga ngo barabahohotera, akavuga ngo nikagende, mbese akamubera mubi. Twaganiriye ndetse na masenge Mukamajyambere Madina atubwira ko abana bahura n'ibishuko bitandukanye, ariko ba masenge ubu bagiye gutangira kuberekera inzira nziza zo kunyuramo. Kwabereka ingaruka mbi zizaza kugira ngo cyangwa zabagezeho kugira ngo bariya abana babyare imburagihe. Abana ubwabo twasanze batazi imyitwarire cyangwa imyifatire yabo, bahura n'ibishuko hirya no hino bakabigenderamo batabizi. Ikindi cya kabiri, nta n'impanuro bajyaga bahabwa nk'ababyeyi. None nkatwe nka ba masenge tugiye kubereka impanuro cyane cyane bari abana b'ingimbi n'abangavu. Twari tuzi yuko iyo umwana w'ingimbi cyangwa se umwangavu kuvugana n'undi ari icyaha gikomeye, ariko tugiye kubereka inzira bazajya banyuramo uko bwije n'uko bukeye, niba baganira no kumenya iterambere ryabo ry'ejo hazaza, ikigamijwe atari gukora imibonano mpuzabitsina. Umukunzi Hasina ni mukuru w'abakobwa, avuga ko bahura n'ibibazo bitandukanye nk'abakobwa baba barabyariye iwabo, akaba agiye gufasha abakobwa bagenzi be mu kubahumuriza ko bagomba kwiyakira no gukomeza ubuzima. Nanjye ubukangurambaga ngiye gutanga bitewe n'amahugurwa mvuyemo y'iminsi 3, hari byinshi ngiye nunguka bigiye bitandukanye nanjye ntarinzi byo mu buzima busanzwe bw'abakobwa, haba mu bigenda bidushuka kugira ngo duhure n'ibyo hohoterwa no kubyara imburagihe. Nanjye nihereyeho ubwa mbere, ntabwo nari nzi ngo ukwezi k'umukobwa ni gute, ntabyo nari nzi, nta nubwo nari nzi kwibara, ariko muri iki gihe nabimenye. Nkaba tugomba gufata umwanzuro nk'abakobwa bitewe n'amahugurwa tuvuyemo yo kwifata. Icyo nicyo cya mbere kiranga umukobwa. Iyo unaniwe kwifata ugakoresha ubundi buryo bugiye butandukanye bwo kuboneza, ibyo byadufasha kugira ngo tugire ejo hazaza heza. Icya mbere ni ukwiyakira, ukimara kumva ko utwite, ibyo bidahagaritse ubuzima n'ejo hazaza hazaba heza. Umuyobozi wa Learn Work Develop Bwana Jean Claude Mwiseneza avuga ko iyi gahunda ya masenge mba hafi ije muri uyu murenge mu rwego rwo guhangana n'ibibazo bitandukanye mu buzima bw'imyororokere mu rubyiruko ndetse n'ibindi bibazo urubyiruko ruhura nabyo. Uyu muryango wundi dusanzwe dufite no gahunda ya masenge mba hafi, yatangiriye mu karere ka Kayonza muri 2020, ariko ubu ngubu tukaba turimo tuyagurira mu karere ka Gatsibo. Ubu dutangiriye mu murenge wa Rugarama, aho turimo turakoresha ino gahunda nka modo mu rwego rwo guhangana n'ibibazo bitandukanye by'ubuzima bw'imyororokere mu rubyiruko, atari gusa noneho mu kurwanya inda z'imburagihe mu bangavu, ahubwo ari no kureba n'ibindi bibazo urubyiruko rufite bishobora kuba bifitanye isano n'ibyo. Iyi gahunda ya Make Way ishyize cyane imbere ubuvugizi, kubera ibibazo bitandukanye biri iyo ngiyo mu cyaro mu mudugudu, kandi ugasanga mu by'ukuri gahunda zihari zo gufasha bariya abantu. Igikomeye kuruta ibindi uyu munsi ni ukubasha kureba ibyo bibazo, kubya identifying,
tukavuga ngo ibyo bibazo ni ibi, abafite ibyo bibazo ni bande, kandi ibyo bibazo ntidushaka kubitwara mu buryo rusange, tugomba kubitwara case by case, buri muntu wese ufite icyo kibazo muri ziriya group tukareba ngo icyo kibazo kiraterwa n'iki, ese ni bande bamuri hafi bakamufashije, kuko ari ibintu byinshi abantu bibaza yuko bashobora gufasha abantu wenda bikeneye n'abaterankunga bahakuriye, ariko mu by'ukuri ugasanga ahubwo bikeneye umuntu uri hafi aho ngaho. Bari nk'abana batereranywe imiryango yarabatereranye, kandi ikintu bakeneye ni ubuvugizi. Ubwo rero icya mbere ni ukubatega amatwi. Tuzaba dufite gahunda yitwa urubohokero ni ku rwego rw'umudugudu, ni safe space mu kinyarwanda ni urubohokero, naho bariya abana bafite ibibazo binyuranye bazajya baza rimwe mu cyumweru, babashe guhura n'amasenge na mukuru w'abakobwa, babaganirize ku buzima bw'imyororokere, ariko banabatega amatwi ku bindi bibazo byose bafite, babaho ubujyanama, hanyuma noneho kuri bya bibazo bamaze kwakira barebe ninde bireba, noneho niba koko hari ibishaka abaterankunga bakure, okay, nta kibazo, ariko nibura ibikeneye abagomba kubikemura ba hafi babashe kugira icyo babikora. Nguko uko gahunda ya Masenge Mba Hafi igiye gukora mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Rugarama. Munira Umugwaneza, Land Work Develop.